Yesu ashimwe. Ngewe Apostle Ukuri Nkunda, Sister Ukuri Nkunda, uko mwanyita kose, Yesu arahabwa icyubahiro. Aleluya. Sasa nagira ngo tuganire gato. Hari ikiganiro narebaga, haleluya, noneho siho nakiguyeho, nkabona umukobwa yita abandi indaya, akabona donc afite kwita abandi indaya. Ariko nkasanga nawe ubuzima abamo ari ubw'indaya, kubera imyumvire yacu tudashaka kwemera ukuri cyangwa uko kuri. Ariko nagira ngo mbwire umuntu wese usambana, uryamana n'abakobwa batandukanye cyangwa abasore batandukanye, ubahindura nyine, eh? Atari umugore wawe, atari umugabo wawe, nagira ngo mbwire kuri indaya. Ntukarebe abandi bakora kimwe nkawe, wenda bikora kuko bo barishyurwa, n'aba nabo barishyurwa, ariko wowe utangira ubusa. Sinavuga ko wagira neza kurusha wowe, ariko afite inyungu avanamo, wowe uvanamo izihe? Iyo uri umugabo uryamana n'abakobwa batandukanye, nturyamane n'umugore wawe Imana yemeye, ujye umenya ko nawe uri indaya. Ntuzigere wita abandi indaya, nibwo buraya, nibwo busambanyi. Uri umusambanyi, uri indaya, nk'uko wita abo bakobwa uhora uzana musambana ukabita indaya, ujye umenya ko nawe uri indaya. Igitandukanye cyawe cy'uburaya cyawe nk'umugabo uzana abakobwa batandukanye mukaryamana, nubwo ubazana wita indaya, bo barakwishyuza, ariko wowe ntiwishyura, wowe urishyura. Wowe uri indaya yishyura, undi akaba indaya yishyuza, kubera yuko uburaya ni ukuryamana n'abantu batandukanye n'umugabo utari uwawe. Nawe mukobwa cyangwa mugore, reka byite gutyo, ukaba usambana hanze y'urugo rwawe, hanze y'umugabo wawe, ha? Umenye ko nawe uri indaya. Ukaba ubona abakobwa bajya kwicuruza hariya, ukabacira imanza, ukavuga ko ari indaya, kuko icyo mutandukaniye ni uko babyemeye nk'umwuga, bakishyura, bakabishyura. Wowe rero ubikora wihishe, ariko uri indaya. Kubera iki? Kuko urasambana, ukaryama hanze y'urugo rwawe, ukaryama hirya no hino. Rero ntuzongere kumva ngo bara ni indaya, wowe ntabwo uri indaya, kubera yuko utishyurwa, ufite ukundi wishyurwa. Rero bivuga ngo wakwishyurwa, utakwishyurwa, umusambanyi n'umusambanyi, uretse ko gusambana babikora uko bitandukanye. Amen. Tugomba kumenya ko mbere yo guca imanza tubanze twirebe. Haleluya. Kuko dufite ukuntu isi yatubwiye, ukuntu ihindura amazina ibintu kugira ngo yoroshye icyaha cyangwa yoroshye icyo ukora. Oya. Rero umugabo cyangwa umusore uryamana n'abakobwa batandukanye, waba ubishyura, utabishyura, uri indaya, kubera ko uburaya ni ubwo uri umusambanyi. Yesu naza uzasigara. Abo ubona ku muhanda muri kimwe, gusa nuko umwuga muwukora bitandukanye. Umwuga wawe uwukora wihishe, uwukora mu busirimu, reka tubyite uko mubyita ubusirimu, kandi ubwo ni nabwo busirimu, abandi bakabukora ku mugaragaro. Aho ntubitandukane gusa, ariko icyo mukora ni kimwe. Aragenda akaryama n'abantu batandukanye, nawe ukabikora. Ubwo rero mwese igihano ni kimwe, twakagombye kubita bamwe. Amen. Waba umukobwa, waba umusore, waba umugore, waba umugabo, umenye uti nujya ubona indaya ujye ureka kwicira urubanza, kuko nawe ibyo bakora nibyo ukora. Amen. Twihane, twisuzume, twiyite amazina nyayo kugira ngo tumenye abo turi bo, aho kwiyitirira abandi kandi nawe ariko uteye. Imbabazi z'Uwiteka ziracyahari, tureke gushyira mu cyiciro cyiza cyangwa kwita amazina tutari tudashaka kwita, kubera ko wenda nyine navuze ko utijyana hanze ngo wigurishe, ariko muri make byose ni kimwe. Amen. Byose ni kimwe. Rero birababaje ko waba wicaye uri indaya. Ariko ugaya indaya, wenda ntabwo wabibonaga gutyo, ariko niko kuri. Uri umusambanyi, uri indaya. Indaya ni umusambanyi, nta kindi kibagize uretse ko bashyizeho ikintu cyo kuvuga ngo ni uko bagurisha. Nawe uragura, nawe ufite uko ugurisha. Rega n'undi iyo ugiye kwiyerekana, ukerekana ku musore akagukunda mugasambana, n'undi akaza mukabikora, n'undi gusa, urumva utigurishije? Uretse ko utabonye i cash, ariko wabonye inzoga, wabonye udukado, uri indaya. Amen. Rero dukizwe, twite ibintu uko biri, tureke kwitirira ibintu uko bitari kugira ngo wihe morale z'uko wowe uri muzima kurusha undi, kandi uko undi ari nawe ni kuri. Aleluya! Imana ibaha umugisha. Rero nicyo nagira ngo mubivuge: tuve mu busambanyi, tuve mu buraya. Kandi nimba uburimo, uvuga uti: "Ndi indaya," ariko ntubyitirire ikoti, ah? Tureke kubishyiraho ikoti, tubishyireho gato, eh? Mbese twebwe turi beza, turi kuko tutavuga ko turi indaya ngo tugurishwe cyangwa duhagarare ku mihanda. Nta yo hari indaya ziri aha ngaha zifite imodoka, zimakiye, zisa neza, ukaba uri indaya kabutindi. Uri indaya rero, ugomba kubyemera, ugakizwa, ukabohoka. Ikindi, hari abagabo n'ikindi, iwacu twumva ko indaya ari abagore gusa. Hari indaya z'abagabo. Umugabo wese udashobora gufata umugore ngo amutahane mu rugo, akugire umugore we, akirirwa asambana Kigali yose, isi yose, ku ma Instagram, ku mahehe, uri indaya, uri indaya y'umugabo, ukeneye gukizwa. Rero indaya si abagore gusa, hari n'indaya z'abagabo, kuko umwuka w'ubusambanyi ufata umugabo, ugafata umugore. Rero umuco w'iwacu twumvisha ko abagore ari bo indaya gusa, aribo ka uretse ko n'ubu abakobwa bavuga ko abandi ari indaya kandi aba arizo, urebye ibyo bakora, nubwo navuze ko bitandukanye. Eh? Rero mugabo nawe, ngo ni uko uri umugabo, uri iki, nimba ukora ibyo, uri indaya, ukwiye gukizwa, uri umusambanyi. Rero umwuka w'ubusambanyi ukurimo, umwuka w'uburaya ukurimo, uri kwiyanduza, wanduza abandi, kandi uri gucumura. Nitutihana tukava muri ibyo bintu, Imana izaduhana. Haleluya, haleluya! Ntuzavuga ati: "Ngewe sinari indaya kuko sinabikora ku mugaragaro." Uburaya ni ukuryamana, ni ugusambana n'umuntu utari umugabo wawe cyangwa umugore wawe, kandi noneho ukabikora wihishe hirya no hino, still uba uri indaya. Imana ibaha umugisha kandi ibafashe. Yari Apostle Ukuri Nkunda, Sister Ukuri Nkunda.